muraho neza amahoro y'Imana aze kubana namwe kandi kuko kwiteka kuze kubagira neza ni Pasteur Nshimiyimana Jean-Marie ni kuri Humura Program TV nuko twababwiye ko tugiye gutangira inyigisho y'abubatsi ngo kubera iki kubera ko tumaze iminsi tubona ko ingo zacu zirimo ibibazo zirimo intambara ariko kandi twiga buri munsi nkuko amahame ari kuko na muntu umenye byose ariko kandi twiga buri munsi rero iyo ukunda kwiga uvaho ukamenya Imana rero iguha umugisha uyu munsi tugiye kuvuga ibintu umunani cyangwa se intwaro umunani zagufasha kugira umutekano urugo rwawe ibintu umunani umutekano ni iki kugira ngo igihugu kigire umutekano usanga kenshi bashyiramo abapolisi bashyiramo ingabo rimwe na rimwe bakongeramo izindi departement bagashyiramo umutekano bagashyiramo irondo no kugira ngo umutekano w'igihugu ubeho rero kugira ngo urugo rwawe rubeho nuko ruba rufite umutekano umutekano rero twahisemo ibintu umunani byatuma ugira umutekano ndashaka kugira ngo amahoro y'Imana ayebuje rwose ayo umuntu amenyera azarindira imitima yanyu nibyo mwibwira muri Kristo Yesu ibyo jambo tusanga mu Bafilipi ibice 4 ku murongo wa 7 ingo nyinshi zibuze umutekano abashakanye nibakwiriye gutatira igihango bagere ku rwego rwo kwicana usanga muri iminsi abantu barimo kwicana ariko impamvu bicana ni ukubera iki ni ukubera ko bibagiwe batatiriye igihango cy'ibyo basezeranye rero mu ntwaro umunani ya mbere umwuka wa Kristo mu rugo nugira umwuka wa Kristo mu rugo bizagutera gutuma uhora uhimbaza izina ry'Uwiteka dushobora kugira agakiza k'Imana mu ngo zacu ariko dukwiriye kwizera ibyako tukagira imibereho yako kandi tugahorana kwizera kurambye no kwiringira Imana kuba mu rugo tarimo umwuka wa Kristo ni nko kwicara mu modoka idafite amavuta irakwiye ko mwuka wa Kristo tegeka urugo rwawe kwiye gutegerwa n'umwuka wa Kristo intwaro ya kabiri mugwana umwanya kwabashakanye communication ikiganiro dialogue ibyo nabyo ni intwaro ikomeye ituma urugo rushaho kumera neza iyo utabonera umwanya uwo mwashakanye ngo muganire ntushobora kumenya icyo atekereza ibyo ushobora guha umwanya munini bishobora kuba intandaro yo gusenyera cyangwa kukubaka mu gihe ubuze umwanya wo gutega amatwi uwo mwashakanye cyangwa se uwo mubana uba ukingura umuryango wo kwangiza mugenzi wawe nawe utiretse niba hari igihe urugo rwose cyangwa se umuryango bukwiriye kuba urugo rwo gusenga igihe cyose urugo rukwiye kuba urwo gusenga icyo gihe kitabayeho waba uri mu biki ariko icyo gihe kibayeho nibwo uba urimo kubaka umuryango nyamara kandi muri iki gihe cyakaga gateye ubwoba bamwe mu bita abakristo ntibagira gusenga kwabo mu rugo barabiretse abenshi babivuyemo kugira mu gihe utagira umwanya wo gusengana n'uwo mwashakanye ntimuzigera musabana n'Imana gusenga ni ugusabana n'Imana kandi niyo soko y'ubwenge soko y'imbaraga n'amahoro n'umunezero gusenga kumukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete uyu magambo Yakobo niwo yanditse mu bice 5 ku murongo wa 16 cyangwa se uze gusoma Abatesalonike bice 5 ku murongo wa 7 na warimo kuvuga ijambo ryo gusenga vuga ngo musenge ubudasiba Imana izabagira neza intwaro ya gatatu ni impamvu y'amakimbirane adashyira mu miryango amakimbirane adashyira mu miryango nayo tukwiye kuyarwanya kugira ngo umuryango uze kumera neza cyangwa se icyo Imana yagambiriye ku muryango izagisohoze iyo abashakanye bubatse urugo batarasengewe batarakorewe deliverance ntibashobora guhuza mu rugo rwabo
umugabo n'umugore umugabo mu rugo rwe akenera ko umugore we amwubaha n'umugore we agakenera ko umugabo amukunda. Iyo niyo principe. Kenshi ubundi ibi biravuga ngo mugore waha umugabo nawe umugabo kunda umugore wawe. Rero principe zihari nuko umugabo yubawa hanyuma umugore agakundwa. Kandi natanga agaciro bombi bafite zo kubaka urugo. Namahame bafite higishijwe urugo zamera rute nirushobora gukomera. Bishaka kugira ngo abantu babanze bagusengerwe bakore deliverance hanyuma kugira ngo urugo rwabo rumere neza. Umukobwa warongowe cyangwa umusore warongoye atarigeze amahirwe yo gukurwaho umuvumo w'umuryango avukamo, iyo ashatse urugo wa muvumo arawujyana. Niyo mpamvu aho kugira ngo umuryango Imana yifuza uboneke bigoye, kuko abana bajya gushinga umuryango bagenda bafite indangagaciro zo kubaka urugo. Bagenda badafite, kenshi muri iminsi usanga abantu badafite indangagaciro zo kubaka urugo, ahubwo ntazi ibyo bagiye gushaka. Usanga bigiye kwishakira ubutunzi cyangwa se amafaranga, rimwe na rimwe bagera ugasanga bagiye gutandukana. Ariko nugira aya mahirwe ukirinda amakimbirane y'umuryango uzaba ukoze ikintu cyiza. Intwaro ya kane, uruhare rw'itorero mu kubaka umuryango. Itorero naryo rifite uruhare runini rwo kubaka umuryango. Itorero cyangwa idini rifite uruhare rukomeye cyane mu kurinda no kugarura amahoro mu muryango. Kwirengagiza idini mu rugo, kwirengagiza kwigisha abana ni ikintu kirakaza Imana kuruta ibindi byose. Satani afite umugambi wo kuyobya abantu benshi cyane ababuza gusenga kuba mu itorero, kuko azi neza imbaraga nyinshi ziva mu kubaka umuryango wo gusenga, gusabana n'Imana. Muri iyi minsi abantu benshi bafashe itorero cyangwa se idini babifata nk'ibintu biri aho ngaho babivamo. Ariko reka uyu munsi nongere mwibutse neza ko burya kuba mu itorero, gusenga Imana, kuba bugufi bw'Imana, gusabana n'Imana biri mu kintu gituma umuryango urushaho kuba mwiza. Kubwira abana kubatoza gusenga, kubatoza kuba Imana na ubwawe n'umugabo n'umugore bagasenga, bituma itorero ry'Imana cyangwa se urugo, kuko ubundi urugo nicyo gihugu cy'ejo, urugo niwo muryango w'ejo, urugo nirwo Rwanda rw'ejo, urugo niryo torero rikomeye, urugo niryo juru rutoya. Intwaro ya gatanu, uruhare rw'abashakanye mu kurinda amahoro yabo. Mwebwe ubwanyu mufite ubutware n'ubushobozi bwo kurinda amahoro yanyu mu rugo rwanyu. Umuryango usenyuka buhoro buhoro. Abagore benshi bakunda umuntu ubatega amatwi, gusa si bose, kuko abagore baratandukanye kandi ibyo bakunda kuvuga akenshi abagabo barabirambirwa. Abagore baratandukanye, ibyo bakunda kuvuga kenshi abagabo barabirambirwa, kuko rimwe na rimwe ari igihe biba bitarimo imishinga ikomeye, ari ibintu bito bigatuma abagabo bamwe bitega amatwi. Abagabo benshi bakunda gutekereza imishinga minini yagutse. Iyo umugore we avuga ibintu bitoya, umugabo biramubangamira. Ibyo bintu bito umugore avuga byakagombye guhabwa umwanya, kuko kumwima umwanya nibyo bizana amakimbirane mu muryango. Utuntu duto udaha umwanya mu rugo rwawe hagati y'uwo mwashakanye nitwo dukura tukabyara amakimbirane mu rugo, bigateza umutekano muke uvamo gusenya. Ugomba kumenya neza uwo mwashakanye, urwego ariho rw'imitekerereze, uko abona ibintu, uko abyumva, uko abikora. Ni byiza ko wakwirinda kugereranya uwo mwashakanye n'abandi. Bizakurinda
kudahora wumva ko adashoboye. Ibyo adashoboye kuguha gukora neza uko ubishaka nibikwiriye kuba inandaro yo kumugaya, kumusebya, kumwanga, kuko muri wowe ari ibyo udashoboye, nyamara we akaba abishoboye. Aho ngaho niho nkubwira, kuko burya ibintu byose abagore bategwa amatwi hanyuma umugabo we akubahwa. Twatuntu uwite dutoya reka atuvuge umutega amatwi, bizatuma urushaho kugira umutekano, bizatuma urushaho kugubwa neza no kumererwa neza. Intwaro ya gatandatu, ni iki wakora mu gihe unaniwe kwihanganira uwo mwashakanye? Warisanga mu migani na itangiriro ibice bibiri ku murongo wawo wa munani wa 18, aravuze ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha. Ntabwo ari byiza muri principe z'Imana, si byiza kuba wenyine. Hanyuma ni iki rero wakora mu gihe unaniwe kumwihanganira? Ubundi nta muntu ushobora ibintu byose kandi nanunanirwa byose. Icyo mugenzi wawe adashoboye si impamvu yo gutera kumwanga cyangwa kumuca inyuma. Ni byiza kwiga kwitoza ubwenge bwawe n'umutima wawe kwakira ibintu byose. Iyo ufite muri wowe ubushobozi bwo kwirinda, urinda na mugenzi wawe. Abashakanye bakwiriye kuzirikana bitonze inshingano zabo, kuko iyo wibagiwe inshingano zawe wica amahame yawe. Ni byiza kubwira amagambo meza uwo mwashakanye cyangwa se uwo mubana, kumwizera, kumubwira ko ari umunyembaraga, afite ibyiza, ateye neza. Ibyo bimuha imbaraga, kuko nutabikora abandi bazabikora, kandi bitari mu nshingano zabo bizagusenyera urugo. Ibyo rero ni inshingano zawe kubikora kugira ngo umurinde. Umurinde. Kumubwira ko ari mwiza bigutwaye iki? Uramutse ubwiye umugore wa cyangwa se umugabo wawe kuri mwiza, uyu munsi wambaye neza, ndabona uri mwiza, usa neza, bigutwaye iki? Ni byiza kumenya uruhare rwawe mu kubungabunga umutekano wa mugenzi wawe, mukajya inama yo kubaka urugo rwanyu. Ibyo nibikorwa neza bizazana amahoro mu muryango. Ibyo ugomba kubikora ni inshingano zawe. Intwaro ya karindwi, inama igirwa abagabo n'abagore ku byerekeye amafaranga. Amafaranga. Gukora igenamigambi. Icya mbere ni ukubanza gukora igenamigambi, atari gufata amafaranga mukayakoresha ibyo mubonye. Ariko nimukora igenamigambi bizatuma ibintu byose bigenda neza. Si byiza ko abashakanye baya bafata nabi umutungo w'umuryango, cyo kirazira. Mwese mukwiriye kwiga kwandika uko amafaranga yakoreshejwe. Amafaranga yose yakoreshejwe ni ngombwa gusobanura neza icyo yakoreshejwe. Hari ugihe abantu bafata amafaranga akayatwara uko yiboneye, ariko kugira ngo mwubake umuryango neza, intwaro ya karindwi ni ukumenya kuyandika no kuyasobanura, kuko abantu benshi barimo kubipfa muri iyi minsi. Intwaro ya munani, kuzigama, saving. Mukwiye gufashanya kugira ngo mutere imbere ni ukuzigama. Kuzigama, saving. Mukwiye gufashanya, mushobora kugabana inshingano, byabafasha kuzigama. Kandi iyo udahisha mugenzi wawe icyo ubonye akakimenya, bituma mutera imbere. Kenshi muri iyi minsi abantu barimo guhishanya, ugasanga umugore afite agakonte ke, umugabo afite agakonte ke, nashaka no kukamenya, nashaka no kukabona. Aho ngo ntabwo muzamwuma ku muryango, ahubwo muzamuri kuwusenya, bitume bibateza ingorane, ntabwo mwatera imbere bencyo gihe. Ni byiza guha umugore wawe amafaranga akemuza ibibazo biye bitarebana n'urugo. Ni byiza guha umugore wawe amafaranga
bitarebana n'urugo kugira ngo akemure ibibazo bye. Abagore bakenera ibintu byinshi. Ingeso yo kwikunda no kwikubira ikwiye kutaba mu rugo rwanyu. Kwikunda, kwikubira ibyo mukabyamagana. Iyo abashakanye bagiranye ikiganiro ku mutungo urugo, umuryango urakungahara. Uruhare rwawe mwene data nukurinda mugenzi wawe ukamuha amahoro nawe akaguha amahoro. Mukubaka urugo Imana yishimira. Imana ibahe umugisha kandi Uwiteka Imana bahire. Kora subscribe kandi ikiganiro kimenyeshe n'abagenzi bawe, wakimenyesha inshuti yawe kugira ngo tukomeze twubake urugo rwiza. Nakagaruka tuzakomeza ibiganiro kandi abizi neza ko bizatugeza kure hashoboka. Imana ibahe umugisha kandi Uwiteka Imana bahire. Ndabakunda.